kugira ngo turukuno ekipe abakinyo bagenda bazamuka ubwo kumenyerana kugira fitness ihagije mu maguru ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi Stars nkuko mubizi rero ikaba imaze iminsi iri mu myiteguro iri kwitegura iki iri kwitegura imikino ya nyuma ya cyane igomba kubitangira ku itariki ya 16 kuzageza ku itariki ya 7 ubwo ni 16 z'ukwa mbere ndetse umukino wa nyuma ukaba uzakinwa ku itariki ya 7 Gashyantare umwaka utaha bwo ni 2021 tuba tugomba gutangira ku uyu wa gatanu hanyuma rero abakinnyi bose barahari bari gukora imyitozo hakaba hatangiye gukorwa imyitozo ya nijoro ni imyitozo ikorwa hacanye amatara kugira ngo abakinnyi batangire bimenyereze gukina nijoro batangire bimenyereze gukina amatara yaka batangire kumenyerana ku matara n'uwaba afite ikibazo cy'amaso akabivuga kare kugira ngo atazaba agorwa n'amatara yahariya muri Cameroon hanyuma rero u Rwanda kimwe n'ibindi bihugu biri muri rushanwa bakaba bakomeje imyiteguro kurande u Rwanda rero imyitozo yo ku matara ya byo yaratangiye batangiye kuri uyu wa mbere batangira gukina kwitoza nimugoroba bakinnyi bakina imbere mu gihugu nkuko nubundi amakipe cyangwa se abitabira mu kina cyane n'abakinnyi bakina mu makipe yo mu bihugu byabo imbere mu gihugu ntabwo haba hemewe abaprofesiyoneli cyangwa se ababigize umwuga abakinnyi nta ufite ikibazo cy'imvune ushobora kuvuga ngo wenda ntari gukora imyitozo na Serumu go Ali Omar uyu nguyu muramuzi ko aba kuri iyerarishi ya kapiteni simu ikipe ya Kiyovu Sport nawe akaba ameze neza nk'abandi bose bikaba binamuha amahirwe menshi cyane uyu Serumu go ko kuba rushashanga Michel rero wahamagawe nawe yarasezeye ku mupira wo mu Rwanda bimuha amahirwe rwose nka 70% yo kuba yazabona liste ijya muri Cameroon kuko birumvikana ngo abakina kuri kabiri niwe ndetse na Omborenga Afitina wa APR nibo umuntu yavuga ko bafite amahirwe yo kuba bajya muri liste ya nyuma hanyuma ikindi ku mavubi nuko imyiteguro bagomba gukora bagomba guhura n'igihugu cya Namibia ku itariki ya 5 z'ukwa mbere umukino wa gishuti ugomba kubera kuri stade Amahoro i Remera binavuga ko bashobora gukina imikino ibiri ikurikiranya umukino Arena Retour rero nyuma yo gukina na Namibia kabazamenyekana igihe u Rwanda ruzahagurukira cyangwa se ikipe y'u Rwanda izahagurukira i Kigali yerekeza yawundi muri Cameroon hanyuma kujyanye n'itsinda u Rwanda rurerere mu rya gatatu ari rumwe na Togo ikipe y'igihugu ya Morocco ndetse n'igihugu cya Uganda Uganda ikaba yamaze kuba ifata urugendo rugana hariya yawundi muri Cameroon kuri uyu wa mbere bahagurutse i Kampala barara ya Addis Ababa bahagurutse kuri uyu wa kabiri mu gitondo bagani yawunde bakaba bagiye kubakinira akarushanwa gato cyangwa se vitamin tournament ibanziriza irushanwa bakaba bagomba kuba bari mu kumwe n'ikipe y'igihugu ya Niger, Zambia, ikipe y'igihugu ya Uganda n'ubundi ndetse n'igihugu cya Cameroon kizakira irushanwa kugira ngo bitegure neza irushanwa rero akarushanwa gato bateguye kagomba kuba kabinjiza neza muri CHAN nyirizina kazatangira ku itariki ya mbere ubwo ni kuri wa gatanu kageze ku itariki ya 7 aho bazaba bavuga bati turasoje hanyuma bahite batangira kwinjira neza mu myiteguro ya nyuma bashyiraho utudomo mbere yuko binjira muri icane ubwo u Rwanda riruka muri icane rero aho ruheruka kugera kure ni 2016 aho yayabereye mu Rwanda n'ubundi bikarangira u Rwanda ruvire muri kimwe cya kane rukuye muri ikipe y'igihugu ya Congo icyo gihe rero Jonathan Brand McKinstry uri gutoza Uganda niwe wafashije u Rwanda kugera muri icyo kicuro cyangwa se kuri uwo mwanya wa kimwe cya kane bakurwamo na Congo rero itugira no ku mukino wa nyuma inatwara igikombe mutoza amashami Vincent rero cyasabwa azabahura na Jonathan Brand McKinstry yari yungirije icyo gihe rero bagera muri kimwe cya kane gihe umwaka iri yakurikiye ubwo ni 2018 uwitwa Antoine Hey rero ntabwo yabashije kuba yagira icyo arenzaho ku matsinda bavire mu matsinda rero bari rubyika neza igihugu cya Libya uko cyasezereye u Rwanda hanyuma rero izindi gahunda tuzakomeza kugenda tubagezaho bijyanye n'amavubi ubwo rero akaba batangiye kwitegura umukino w'ikipe y'igihugu ya Namibia akaba ha proposal gandi imikino cyangwa se hari hateganyijwe n'imikino nk'uwo wa Congo Brazzaville ariko bikaba byaraje guhinduka hanyuma imyitozo irakomeza kubera kuri stade Amahoro ku kibuga cy'ubwatsi nk'uko nubundi bazajya bakomeza kwakora mu masaha y'ijoro kugira ngo
gahunda z'imyiteguro zikomeze zigende neza. Cy'umutoza bivugaho reka tucyumve. Aho kubivuze ni gahunda zikomeza girango ino munsi wa kabiri w'imyitozo. Ekipe navuga ko wenda tutaramera neza kuko urumva harimo ibibazo byinshi abakinnyi bamaze igihe badakina. Ngira ngo kuva shampiyona atangiye naho yarangiriye urumva ko kugeza aho twabara ekipere harashizemo 2 semaines batongeye gukina urumva ko hari byinshi by'ibanze tugomba kongera gutangiriraho kugira ngo turebe ukuntu ekipe abakinnyi bagenda bazamuka mu rwego rwa fitness ndetse no mu myumvire no gutegura umubiri wabo kugira ngo ushobore kuba wa reponda ku ma exercice yose cyangwa se charge zose tubaha. Ngira ngo rero navuga ko birimo biragenda neza uko twayepanze kuri gahunda, imyitozo iracyakomeje. Ngira ngo rero tuzagenda tureba evolution y'abakinnyi uko bagenda bitwara umunsi ku wundi. Ya imikino ya gishuti iyo birumvikana ko ni na ngombwa cyane ko turayikeneye kurusha ibindi byose kuko shampiyona yacu ntihari, niyo yakabaye byibuze irimo kuha abakinnyi bacu ubwo kumenyerana kugira fitness ihagije mu maguru, ariko none ku bidahari ngira ngo nicyo gihe cyo kugira ngo dushake imikino yo kudufasha kugira ngo tugire byinshi dukosora, tugire byinshi tureba cyane cyane mu bakinnyi imyitwarire yabo ndetse bitewe n'uko anona dushaka kuzitwara hariya uburyo tuzajya dukinamo tuzakinisha nde. Ngira ngo rero ni match dukeneye cyane kandi ngira ngo ababishinzwe yaba federation na ministeri babirimo ubwo ngira ngo minsi mike iri imbere muzamwamaze kumenya gahunda yose ijyanye n'imikino ya gishuti.